Kubona ndari ku gisego mugabo. Ntabwo bindeba njye. Kubyara. Singitwite Karabo, ntabwo nagutekeraga. Kumuryamira ubwo ndatamo gutera. Ewe. Atwite hehe se? Atwite bijya biramwara ubwo se wasanga muri kuvuga. Kugenda mu bantu igira imbere yuzuye kutwite. Ariko araje we, araje, araje we, araje mana we. Waba utagira n'impuhwe, uri kubwira umugabo ngo napfukame yatsemo. Niyatsemo. Iki se? Niyatsemo umuriro. Oya. Ibyo njye ni vuba vuba ni. Haguruka raho. Mana we. Ay, data we, mana we, mana we, mana we. Ariko madamu, igihe nakubwira ngo utake kumana nuko wari wanagiteka. Gusa ariko wibagiwe ko muganga avuze ko agiye kuzana ibikoresho ngo nkabyara. Ibyo ntabwo bindeba ahubwo. Yego mana we. Ibi ngubu Data ibikomana bivuyemo, mbonye muri teremusi harimo igikoma, ndi kubamo nshaka utuntu tw'utuboga nekera utuboga, kandi iyo nongeye kuryama uraza kumbyutsa. Ariko mada, uri kubona ndari ku gisego ko muganga Ntabwo ntabwo ko ngiye bindeba njye. kubyara. Singitwite Karabo, ntabwo nagutekeraga, ntabwo nakumesera. Warandekeraga si unenda kubyara? Ariko cyane rwose nagiye kubyara amaze kuguteka. Ahubwo uzajya uramenya ko ari umugore wo unazi kubigendamo nawe. Neza. Ariko wabaye umugore. Inda wabaye umugore. Wowe umuntu utwite wese aba ari umugore. Mana yewe. Ahubwo ndagiye uze kumbwira nyine igikoma. Ugiye gukora iki se? Ubwo ugiye gukora iki? Ngiye Muntu kuba ngiye kuruhuka, erega nagiye mu kazi ndananiwe. Nindangiza ndeka imboga. Cyane, ahubwo nzanga zitari uru rutwa na ndarume. Imana izaguhana yawe. Aiga mana we, ubwo se ndashobora guteka? Umubabaro w'igihe gito, iri joro naryo. Aiga data we. Mana, muganga araza ajyane igihe gito. Uramutse umaze gukena aragusuzugura. Mana we, mana we. Umwana atuje cyangwa muganga yari ari kumbesha? Ariko oya, wenda yaba yari ari kumbesha bikagenda gutya. Amutekera imboga ndakundi. Reka mve kubiteka iki, ndane n'amazi ndebe ko nabiteka. Ndi kumuryamira ubwo ndatamo gutera. Ariko mana, iki kigaragaza koko nzagikira? Mana we, none iyo nibutse ukuntu muganga yagiye kuzana ziriya mihoro zose ngagiye kumbaga, mana we, agahinda gahita kakanyica. None n'umugore ngo nimutekere ibiryo, ari no kureba n'ukuntu mfite n'ibibazo, mana we. Umuriro rero wagira ngo unamenyaga ko umuntu ari mu bibazo, gukiyangira, gukomeza gukiyangira. Yawe, ngo nanjye mbe niyicariye ubundi ko nawe yagiye kwiryamira, nanjye akambe niyicariye hano. Ikikara kive kiguye ku nda yanjye. Ariko madamu, igihe watekeye ntabwo wari wanahisha koko. Madamu ni nde ye mugo? Ahubwo se wowe madamu ni nde? Ndabona. Ni wowe madamu, utazongera kunyita madamu tukabipfa cyangwa ubwo nzarupfumu. Ariko mana, rubanda muto, ariko uzi ngo ndamutse nimba aragukira, uzi ngo ariko Utazongera kunyita Ariko madamu cyangwa ubwo nzarupfumure. Uruhe ruda? Urwo ruda nzarupfumure. Nawe ukaba wiciye umwana wawe. Ngamwica. Wari wo baba ko wamwishe, siko nda mugabo iyi. Uwo mwana nzarutobora ntuzongera kunyita madamu, ariko nawe ni utwite. None se wari ukora ngo zihire zihire? Zihita zishanyira, none se zihita zishe zitamanje gutekwa? Igihe naryamiye wambwira gute ngo ntabwo wari wahisha? None se uri kubona Aho zitangiye kumva wintera gutogota? Stress n'iseseme byose uri kubinterera icyarimwe. Akira bino biceri, genda ku muhanda ujye kunzanira sukari guru. Data we. Madamu, ndumviriza. Akira bino biceri byo kunzanira sukari guru ku muhanda ninywere igikoma. Mbese uri kubona ndagera kuri Ibyo ntabwo botike? bindeba, ni wowe bireba. Uri kubona ndagera kuri botike nkagerayo Ahubwo nkagaruka? nzange n'ibi biryo byanjye bitari byasha, noneho turabitse. Nanze naza nanjiramo. Ni ukuri Niyo. kw'Imana pe, turabitse kandi umbyibutse. Komera cyane. Komera. Ngize n'amahirwe ndakubonye mwa. Rero mudugudu, rero nanjye nitwa uriya mugore uriya mugabo hariya hirya yari yagize ikibazo. Nanjye nyine ndavuze ati kanze njya ngore ubutabazi bw'ibanze, ndebe ko najya kumukemurira kariya kabazo. Niyo mpamvu nyine kubona nyine ibyo mvuye nyine kubizana ngira ngo ndebe niko nakikozayo. Wa mugabo ndi kumva ngo watwite kubera rya tangazo naje gutanga cyagihe. Ngo pe, ni uko nguko. Ese kuko muga byarangiye wa mugabo atwite? Cyane. Nanjye ndavuze ati, Kumva bishoboka, umuntu w'umugabo aratwite? Niyemeje nanjye gukorera Imana. Gukorera Imana, umuntu w'umugabo aratwite? Ibaze nawe. Ese uri kumva waba bishoboka nk'umuganga? Nyine nanjye kanze nikozeyo. Oya, wikoze, uri kumva bishoboka nk'umuganga ko umuntu w'umugabo Ugeze yatwite? Ndaba birimo, ahubwo twe tugiye gushaka gutabara hakiri kare akibona. Ibyo tuzabikemura nyuma, ibindi byarangiye. Usiga mudugudu tujyane. Ngenda twajyana nyine, ubwo buriya no si akazi ngiyemo kanyemera kukujyana. Kandi sha mudugudu, muganga, ibintu uri kuzana mu Oya, ni mudugudu amakosa. wawe. Ahubwo muri iriya minsi nari namufashe ibizamini, nsanga kandi koko afite umwana mu nda. Umuntu w'umugabo? Umuntu w'umugabo. Ahubwo nawe mudugudu, wigeze kubona umuntu utwita afite akanyoni? Ese igihe tugeze mubaze ikibazo, niba koko atwite, umwana azaca mu kanyoni, bazamubaga, umwana azaca? Ntawamenya, ahubwo ajya kureba ibyo ari byo. Nta kibazo, nawe kanze ngomeze. Ko muganga, ibintu bya ndetse ibintu turamubagisha. Ibikoresho se, ibi bikoresho bigiye gukora akazi kabugenewe. Oya, mbese muga genda cyari kwibaza, umwana azaca mu kanyoni k'uwo mugabo, bazamubaga? Oya, nta kibazo, bino byagiye mu kazi kabyo. Ivuga ko yanyitangiye ibisizo biri mu bikiyawe. Dore wa mugabo utwite. Atwite hehe se? Atwite? Dore wa mugabo nawe, dore indiri imbere, ahubwo ujya kwa muganga bajya kukubyaza kare, amasaha dore gagiye. Masumba cyangwa? Dore wa mugabo wawe utwite. Muzamara avuga ibyo muzi se? Ahubwo kabisa niba umwana ndagagiye. Mwendo byobaho. Ahubwo gira ujye kwa muganga, amasaha gagusize, dore garagiye. Dore tuzajya biramwara, ubwo se wasanga muri Aho kumvuga. se kugenda mu bantu, indiri imbere, uzi we kutwite. Ariko araje we. Ahubwo Mana we, mana we, mana we, mana we, ikaritsiye yabyumvisha ko utwite we, yewe. Reka ugenda nigendere. Hose nta mugabo utwitaga. Muzajya munana cece. Ikaritsiye irabizi uratwite, ntuzongera no gutongana. Dore wa mugabo we bateye inda. Dore wa mugore utwite, wa mugore w'umugore we yateye inda. Ariko data we, ariko data we, madamu yego, madamu yawe, madamu, mana we, mva ngiye kugera kuri botike. Ninde madamu hano uri guhamagara sasa? Ninde mugore uri hano? Nako mugabo mwiza. Mpamagara gutya, hanyuma habaye iki? Mva ngiye kugera kuri botike, none ndirambaje, noneho irakabije pe. Muganga wakongera ukampamagarira wa muganga, ntawe yigeze agaruka. Nta n'isukari uzanye? Ndasukari yo ndazi, ndayizana gute? Wasanga nizera yuko ukora ukwikinira ariko. Nose nayizana ute? Nose n'ibiryo byasi ntabwo Ntabwo biraza. sinagugukiri kwaka. Nose ndarya ryari? Amafaranga urapfa kubijya ari imigucu. Ariko noneho kuva ryari umugabo agira ibiryo bibisi sasa? None se kuva ryari nyine ndi kurya ibiryo bibi? Sinakubwiye ko ndaguturutse inda, ni wowe se mugabo? Yawe, noneho tuzareba ngo ari njye nawe, ninde ufite akanyoni. Ariko iyo ngiye kugahaha Ayiga nyabasa data we, bagahahira. Ayiga data we, mana we, mana we, ndamfashe, araje we, araje, bindeba. Araje we, araje, mana we, yawe. Ndi kuguhamagara. Ariko mubyeyi, Umva, umugore nanjye mwiza, ibintu byambayeho, ukuntu ukunda kubwira ngo hindura ikundi ukajya mu kabari. Mashano, Nawe mashano, byumve. fatana, umva akaguru, umva akaguru, umva akaguru, umva Ntabwo akaguru, we, bindeba, ahubwo mana we, ndarupfumura. mana we, mana we. Ushobora ruvamo. Ayiga data we. Isukari nagutumye iri hehe? Iki? Isukari. Sukari ni kukubwira ngo nari ngeze yo mbita ngaruka we. Ariko mana koko, uyu ni umugore nazanye cyangwa uri icyorezo? Mana we. Bivuze ko ndataranywa igikoma rero. Uranywa igikoma? Ntabwo ndanywa igikoma buriya. Nse sinakiguteke, pfa kukinywa, urarya n'imboga. Umugore twamuzanye ko umugore aba ari mu nzu kugira ngo afashe umugabo. Wowe narakuzanye ngo nguhire, se ngurura. Nose njye narakuzanye Nose narakuzanye ngo bapasiparumu basi ko mbimenye. Banabibirindura, uzi ngo iyo batanabibirindura, umunsi tuba twese tuba Yeee, tunari umva rero ko kurwana. Babirinduye. Tuba turi kurwana. Umugabo ukaba umugore. Uburinganire bwuzuzanye, kanze ariko bazongera bakabibirindura. Ibyo ntabwo bindeba. Ubundi isukari nagutumye rero. Ay gatatu we. Esi we. Araje we, araje we. Wimfata. Ay gatatu we. Ubaga wimfata. Wamamagarira muganga. Ntabwo ndi kumamagarira iki? Ngamagarira muganga we. iki? Aza cyangwa arorere. Kano gatebe, kano. Kuturikane. Kano gatebe kanzanire hano. Ndi kukakuzana si kuva ryari? Ay we. Ariko uzi ko usuzugura, uzi ko usigaye usuzugura. Mana we, nurangiza kuvuga urambyutsa. Inde? Ari njye none ndura byutse uwundi? Ari njye none ndura byutse uwundi? Mana we. None bivuze ko, ariko mana yanjye, usigaye wiyemera. Njye mve mu buriri ngo nza kukubyutsa. Nanjye nyine ubwo reka mbe kuryama, muganga aranzanga mu buriri. Ubwo nimba kuryama na Ndudera isase. Ariko madame. Ndavuze ngo teka bino biryo bishe nirire. Ariko imbuwe ziki? Teye imbuwe ziki? Yes. Komera. Komera nawe. Byanakomeje se, byanakomeje, byanarambye. Muga wati waratinze amasaha 3 rwose, dore igihe wari wagendeye. Ndi kubona byanarahindutse, ndi kubona unacanye, unatetse. Aratetse asubirana ibiryo yatetse. Gusa ni ibyatsi. Ibiryo bihira amasaha 12. Madago wazimye atsamu. Inde? Wazimye atsamu. Indi uratsamo? Shinarara hano watsemo. Ariko madamu, waba utagira n'impuhwe. Imbuwe ziki? Waba utagira n'impuhwe, uri kubwira umugabo ngo napfukame yatsemo. Niyatsemo. Ikisi. Niyatsemo umuriro. Oya. Atekere ibiryo ndebe vuba vuba ni. Haguruka rero. Muganga we. Niba ari ukusa turabasha vuba vuba. Muganga we. Muganga we. Utabona tuvuye. Muganga muremeye koko mve. Muganga we, mana we. Muganga ukuntu n'iseseme. Ca bugufi. Gusature. Ugiye kugira ute? Kiwe. Ko nangiye. Garama bagusature. Ukuntu ugiye Bakuremo uwo mwana. Ngo da wana twasiriza udukwi ugashyiramo kugira ngo umuriro wawe. Tega bagusature. Muga uri mu biki? Reka muganga akore akazi. Muganga, nduri kureba uko ndongeye kubikora. Vuga ngo hi. Ndi kubivugira iki? Vuga ngo hi. Ndi kubivugira iki? Reka muganga nyice, nzajya nareba umuntu uzagira kunyogota. Nongeye kureba muzehe Rujonjori ntayafite. Rujonjori. Arayifite ariko. Sawa sha. Sawa. Sawa. Ngime mwasiganiye. Kubyumva. Ngime mwasiganiye ariko Ntabwo akazi ni. tuziranye, ariko upfuye nashaka n'undi mugabo, ntabwo nari nihebe, ntabwo nari nasaza. Umva, mureke Ujye wambwira ngo mbi. Mureke gusigana. Ntabwo naba ngize n'amahirwe. Mureke gusigana, ngiye nikorera akazi kanzanye. Sunika. We, gatata we. Sunika. Rwose ni kurundondora. Ay, gatata we. Sunika ariko. Gusunika ni ibintu bigoye. Sunika. Vuga ngo hi. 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 Uzi ko ndiko nugiye kurira. Ay, gatata we. Muganga we. Oh, muganga we. Muganga we. So wamunyuzamo Muganga we. umuhoro muganga. Muga. Ay we. Muganga we, muganga uri kumbaga, muganga uri kumbaga, muganga uri kumbaga we. Muganga we, muganga we, muganga we, muganga, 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 muganga uri kumbaga, muganga uri kumbaga we, mana we, mana we. Mana we. Ibyago. Mana we. Yesi kiwe. Tubwire iki, ni iry'inzoka, ni iry'umwana, ni iry'akanyoni? Nanjye birancanga. Eh, mbwa. Bivuze ngo yaryamanye n'inkoko, nubwo ari nanjye wamuteye. Ajé pa wíjì lẹ́nu.